ariko mbirebye mbona amakosa nayanjye ukuri ntangiye reka tayi mbabaza ahubwo ari umuhanzi ufite indirimbo ivuga ngo mana we ni umurundi ese so umuhanzi niba ari umurundi ndi kumukwibuza urumva ko hari umuhanzi kugira ngo uhite umukurura ndabwira ati ni umurundi ariko ubundi dusenge marina akire cyane ko njye nabonye atari we kubera ziriya ntoki se ako nayo yasuzumye arangiye w'igikara nkabona izanjye zidasakurira heruka ari muzima heruka iza ari muzima ese yarwaye inzara ba drama naramubonye ari gutukana cyane nirangiye atukaga cyaranutse koko yagututse ngo iki The Choice Live twakirira mugenzi wacu Irene Murindahabi nawe akaba ageze muri studio za Isibo TV Irene wiriwe neza nawe iriwe banya kugira imana n'amafaranga hano twiriwe dusaba imbabazi twiriwe turi aho kabisa amahoro n'amahoro turashima Allah Akbar twiriwe dusaba imbabazi murashima nde Allah Akbar wowe ikibaro nuwe ibaze ubu ngubu n'uwaba abantu bavuye aha ngaha baba ibaze utukiye imana mu kutamenya kuvuga neza ibintu utakwiye kuvuga aya ako kantu bavuga ngo ikibaro uvuze nyuma kamwihorere ako kantu k'ikibaro kamwihorere kandi banyishe ka yala yala ndirimba yo kama cyane uvuga ati wega we ariko harimo imana Hey, ya Allah. Mana we. Bure na yero vango mana we. Ya Allah. Zikari ya rumuanzi ufiti ndiri mevuga mo, mana we. Ni umurundi. Ese so umuanzi ni bari umurundi. Ndi kumukwibuza. Urumva ko hari umuanzi. Kugira ngo uhite umukurura, ndabwira ati ni umurundi. Uri kumva? Mwibuke ni umurundi niwe uyifite ubu kuba ari umurundi si umuhanzi ni umuhanzi agomba kugufasha kugira ngo mwibuke ajya yitwa nde sinamubwiye ko DJ Fernando ni umudije cyane nabyo akora cyane ahubwo gucuranga ariko irandirimba yariyo iriya niyo cyane ushobora kuba kandi yayikoze kwa kuno umuntu abatatu navuga ati kanyarahize ndebe ko bikunda bikaba bikunze muri bigeze kuko nabonye ka visual kayo mbona ntabwo yari ntabwo ari ibintu byawe ariko we niko n'ubundi akora amavideo we niyo aheruka gusohora ntabwo expectingaga ko iba nini kuriya ninde aheruka gusohora yitwa nimba ari kazima imana inkunda ibintu nk'ibyo nayo ntabwo ifite video n'umundi wo mu bwoko nyine wavuga ati ni video tuki ahubwo ari iya kabiri yakoze ni kazi kora ari iya kabiri yakoze iramutse ari umunyamakuru bayita amatiku nayo iramutse ari inkuru avuga ko atari inkuru yavuga ko ari inkuru y'amatiku ngira ngo mpita mu makuru twavuze n'ubundi wabonye yuko umuhanzi Marina Debora yatangaje yuko arwariye mu gihugu cya Nigeria aho bivuga ko yaragiye gukora yagiye gukora ko njye nabonye atari we kubera ziriya ntoki se ako nayo yasuzumye arangiye w'igikara nkabona izanjye zidasakurira heruka ari muzima heruka iza ari muzima ese yarwaye inzara yarwaye umubiri wose yararwaye mani marino oya shyiramo ifoto y'inzara atari we umukobwa wanjye ko nabonye ziriya ntoki atari izi oya hari ukuntu ziriya ntoki z'abakobwa iyo zavuyeho izindi iyo bomoye inzara kandi ntabwo yarwara n'inzara kamwe bakamufashe nawe ni umuheta kandi wese ko yabyemeye ntabwo yakarebaga ngo abone ko arya yarabyipostinye kuri peji cyane dore ngizi ziriya ziriya ntoki zibaye ikizi zuminga turebe cyararwaye zirarwaye mani arwaye ikibazo warwaye iki kaboradisi malariya ngarwaye malariya si malariya ifata mu ntoki ariko ifata umubiri wose kawujugumiza kuko narambwiye none zino intoki niziba ku mubiri ifata umubiri wose kawujugumiza ubwo ntaho bitaniye rero malariya hari ubwo bataho nabonye ahubwo zatujye tuvugisha ukuri hari abari kwibaza ngo kujya rwariye Nigeria ariko ngo yari yagiye muri Ghana gusoza project afitanye na Kamido avayo rero ahita arwara Nigeria aca muri Nigeria gusoza indi afitanye nande n'undi muntu ubwo n'izindi urumva Kamido ajya akunda gukorana n'abantu bo muri Nigeria gusa iyo project ya Kamido bayitangiye inaha ndayizi oya nibyo cyane rero bishobotse yaza kurwarira mu Rwanda
burya kurwara kuri family yawe ni hatari bibari ikibazo bari atazi kabisa ahubwo ni jero nabonye vamuzi iki kuki ntamubajije impamvu atanyarutse ngo ajye kumureba oye noze ni jero baranyaruka ahubwo ngiye buriya mba numva ambassade y'u Rwanda ambassade y'u Rwanda nimbe Nigeria koko dufite yo imbasi ariko ari umuntu abaye ari ku ah umustara kuriye mwana yagiye muri gahunda ze ariko shaje bibura star wasanga narara abantu afite ruko nyamara kuko ikintu nacunze yugira ikibazo mu kindi gihugu ngibi ngibi ugashya kuri social media ahandi ni unatabaza ubuyobozi bw'u Rwanda buri aho hantu baragufasha ariko ntabwo yasabye ubufasha bw'amafaranga nta mafaranga yabuze ntabwo nanye mbuze amafaranga asengejo kandi nayo abanyarwanda twese ariko ubundi dusenge Marina akiri cyane nicyo gikenewe ko Marina ari gukora cyane ahubwo abanyarwanda hari ukuntu ndi kubona muri kujya mwirengagiza ibikorwa bye oya Shall we have a share of your grand? But I could have a beer. Ah, yeah. Marina, I think you should have a cup of beer. Could you never be cool? You could never be easy. Eh? A subgrabbies called Marina to who she was. Chichi, you could have a good beer. You're going to win it in Bosses Arab with a Marina Buri. Eh, I didn't know his eyes are always. When you don't go to Harry Chibas, you mean who's? Yagiye ariko ntagari cyo ntagari ntagari cyo ngicyo ba drama buriya bimaze ko ngiye kongera kubivuga ariko nare so wowe warabutse bari n'icyote yacu mane nawe bamaze ngubwira impamvu mutima mu baba afite nawe nizere ko nta mutima mu reka ngusobanurire nawe nta mutima mu bufi nta nongera aya yo ngiye mitima eh wari uye kuvuga ngo iki ba drama naramubonye ari gutukana cyane nirangiye atukaga cyaranutse koko yagutse ngo iki mubona afite agahinda nyina arakaye kubera icyo kintu ndavuga ni ibintu byose ba drama yantuka hano nge cyakiba kimpama kuko ninge watumye ajya gukora ibyo bintu bad man bamunze ntago ari umuntu mubi ngira ngo nawe urabiza bad ni umuntu mubi ba drama since day one yafataga amafaranga menshi akayashyira mu muziki ubona ko atanagamije inyungu ngenda na bye experience narabibonye nyine kuva ku muhanzi wa mbere kugeza ku wanyuma rero kuza kwiretera akajya mu bindi bintu ntabwo nyine uyu munsi aramutse ababaye nge nako bivamba babaye kabisa eh bora nabonaga bari kuntuka n'abantu bagashyira commentaire bamusubiza nkumva birambaje kubona bad drama nzi ko ari umuntu muzima ari kuvuga ibintu bitari byiza ko beragiyewe ntabwo bya ntabwo nyine kamem ntabwo navuga ngo sinababaye ariko nanone ndi ninjye wabiteye ko tuma arakara kuri ariko rero none se reka mubaza akantu gatoya reka mbaze mubaza akantu gatoya wababajwe nuko yakuvuzeho ibintu cyangwa ibyo wavuze wasanze atari nababajwe no kubona bad drama ari gutukana yego urikumva nyuma yo gukontrola se wasanze wabuze ibyo banza wumvise nishinja ko ari ngitumye atukana nubwo ari ngiye atukaga
ntabwo nishimiye kubona ba drama tukana. Yego. Ariko noneho mbabazwa nuko ari njye watumye tukana. Ubwo ari njye ari gutuka. Yego. Ba drama ni umuntu mwiza mana. Cyane. Usaba imbabazi rero. Shaba, I'm sorry my guy. Ndakubaha, you deserve respect. Ariko studio ni wewe wayigushingiye. Oya nanone kandi. Urarutume kandi bisubiza urudubi. None se ingira cyo nari ku. Ibintu byose banza wumve. Ibintu byose yaba yaramvuzeho bibi. I don't care. Nta ribi. Kubera ko ndabidizafinga n'ingiro tumya bivuga. Yaba ibyo uvuze bitari byo. Eh byavuze banza. Byaba ibyo yavuze gatuma bigatuma arakara kanuka. Sibyo? Harimo no guharasinga n'ibiki n'ibiki. Nta ribi. Kubera ko akuga critique iyo nkasesengura buriye. Ubu twabyari kuba ari ibindi. Nge nange kukubaza ngo ni wowe watumye gutuka cyangwa ibyo wavuze nibyo byatumye gutuka. Kanko umwereke urugero. Ibazo uramutse ubonye uyu munsi, uyu munsi turi kuvuga abashora mari tukavuga Bobo tukavuga Coach Gael na Mironko nawe jundi yakoze igitaramo. Tavuga mu muziki. Eh nawe yakoze igitaramo cya Barreda. Ya rondi Mironko buriya undi nawe washoye. Bafrika. Yego. Mu myaka itatiri imbere ukabona afite agahinda nk'aka Badrama. Ko Badrama ni muvuga Coach Gael uyu munsi. Muvuge na Badrama. Mu muri 2000 na 2008 yamenaga amafaranga mu muziki. Ariko yavuze ko nabo wavuze ko nta nyungu yashakaga. Ikibazo afite ni iki? Oya yavuze ko yamenaga mu nk'udashaka inyungu. Oya bro tuvugishe kuri pita nawe urahari. Badrama ashora amafaranga menshi sibyo kuri nono si birenge muziki ariko ashora muri industry muri rusange. Badi yafashije industry na n'ubu ubu rero badi uyu munsi kugeza nawe yafunguye uyu munsi uramutse uvuze nyina kuba ndiyo nyina naramurakaje nge byarambangamye pe ntakubeshye byarambangamye wish kutari kumurakaza kutari kumurakaza kubera ko mugomba icyubahiro rega erega mu myaka 10 irangira imbere mu myaka 10 iri imbere yaranakubabariye urugero oya ntago imyaka 10 iri imbere nimba ntabashije gusaba ko abantu bubaha ba drama uyu munsi nange bazaba batsuzugura cyane iburwo gusuzugurwa se nubuzaburwo gusuzugurwa wenda reaction zizatandukana ariko hari ibintu munakora nawo yakora amakosa bwo kuvuga twubaha iki ngiki nge nubaha rero nubaha urukundo bad yakunze umuziki akawushoramo amafaranga yahomba atahomba ariko twabonye abantu benshi babizamukiyemo nkamara na byara musapotinze big time cyane na Safi byatumye ibintu biremereye none se late gato late kabaka kabaka byamugariye muri game akiva muri bro kuva gereza musa kabaka kugeza banda batangiye career zabo yego hari nabandi muri filime hari nabandi yakoze aho rero niho kubona bari yazanye nibikoreshere gatwe yabadi yakoze mu byatari mana yo yamaririmbo yacu cyane icyo ndi kwibaza sibyo nuramuka wowe Irene warafashije no industry ejo wenda wafashaga niyo Bosco mugatandukana ntituzabivuge kugira ngo tukomeze tukubahe nubivuga sinkubuje kubivuga ariko nanone ukwiriye icyubahiro cyane cyane umuntu akora ngishaka kimuhe noneho ukore analyse yawe uvuga uti nubwo yakoze ibi aha afite ikosire n'ibyo mvuze nyine ngo twagaceho twihuta twakora analyse yuzuye yego ibyo byo nibyo ariko ubundi umuntu washoye mu muziki akunguka ninde atagukora ari umushoramari ari umushoramari atawukora mu buryo bwagutse ariko nibyo uri kubaza wenda uko washoye mu muziki agafata umuhanzi akamusinyisha ubu reka musobanurire ni naho buri abantu benshi bazajya bagwa nta muntu nimba hari wenda aze kwigaragaza atawukora washoye mu muziki icyo ari ugushora gusa washoye mu muziki afashe umuhanzi mushoyemo hano muri iki gihugu arunguka byaterwa n'icyo we yita inyungu hari umuntu ushobora kumukushoramo kugira ngo abone uwo muntu ari kuri spotlight akumva nizo nyungu ze turi kuvuga amafaranga ari amafaranga rero byakugora ishoramari byakugora nawe wabona nta uri bubone n'imbere nari ahangaha abakobwa akavuga yuko nawe ntacyo ari kunguka ubwo ni ndundu uri gutegereza ari byo mvuze none se ko umuntu twabajije umuntu ntiwavuga ngo ndahari mvuze sibyo muri abo bantu ntiwari urimo batwaye turi kumusobanura iby'inyungu banza wumve inyungu haba ubwoko butatu bwa business yewe hari short term period uvuga uti ndakura manje bite birangira
harundo uvuga kuti ni igihebera kitari kirekire hari na projet ari a long term ubundi umuziki kwiye kuba a long term igihe kirekire rero ari ngiye kugarukira mu nzira mu byukuri wari buzunguke cyangwa se ugapevingira inzira abandi sibyo rero abo baba drama abo bande bose muvuga baharuye amayira still nubu ngo ubushobora gusanga abantu bagiharura amayira buriya nko mu muziki kugira ngo tuwite long term yabari nk'imyaka kuburyo umuntu aguye gushora kuburyo ubu Bruce Melody kuzarekura Sowe igatangira byibuze gusona mu rwego mpuzamahanga Richard abifite mu ruhare cyane ntabwo Richard gusa urugero producer na Majid the Black abifite mu ruhare ukuri amunsi fazone wavuga uhe na fazone nawe wakorere bibi yakoreye melody vuga Austin eh naba Austin nabavuba rero nago uyu munsi nibyo nabwo uyu munsi uri buvuge nuvuga ngo Richard yarahombye birasa nibyumvikana rwose ariko ku rundi ruhande nanone Richard inyungu za melody z'uyu munsi zikwiye kuba ziri kugirira nanone inyungu Richard ariko Richard aranamushimira wumvisha ko muri bad yamuririnze kandi ari n'igihe rwose bitewe n'iki hari aho bigera bitewe n'ibintu umuntu yakoze ariko melody aracyabi hagacira akavuga ati Richard warakoze hari ibintu umuntu adakeneye inyungu y'amafaranga yego ibaze ukuntu tubivuze none hano hari umwana wakuza abona melody muri kompasi n'ukuri nsengo beshye ubu ngubu sinkeka ko Richard akeneye komerode mu amafaranga ariko iyo respect cyo cyubageze ahubwo reka tuvuge ikintu kivuga ngo abarimo gushora mu uyu munsi muri 2024 bo ntago barimo kwenda kuzahomba nkuko abandi bahombye kandi mwamaze kuvuga yuko bishobora kuba atari uguhomba ese mbyita guhomba bazahomba gute kandi n'abamanje batarahomba n'amafaranga ariko barahombye namwe mugiye gufata ahubwo umuntu uje gutera amafaranga agatereka mu miziki agamije ngo atawukora agamije ngo iyi ni business ngiye kungukiramo namurangira kujya gucuruza ibirayi ibyamwe gisigaye kigore gihombye biboze kurusha imiziki kwenda imiziki yihoraho ngaho nibe nabyo biribwa vuba namba nabyo bibora ubireba ukabona ukireba ukavuga uti kiriboreye ariko uzi gusohora ibirayi utavuga nyirabantu ngo baraza barayisohora abantu mutajyanye ibirayi inzara ubizi ko igomba nisubize ko umuntu ari burya ibirayi inzara ariko ubizi ko yari ukubita bakarya dodo ubu nabizi neza ko mu Rwanda insengero zifunze batari no kwiyiriza cyane wenda kuko kaba gasona neza ubu te barasonze ko insengero ryongereye kwiyiriza ninde uri kwiyiriza kwari abariragamo mu nsengero uzi ikintu cyiza rero ako kantu ari akarengaho rwose bad we rwose mbamugombe iki cyubero namuhaye muri ubwo buryo sintekereza ko na bad gusa kandi ikindi buri bad drama ni inshuti yaba ngiye cyangwa Peter ni inshuti yacu oya ngiye wenda nubwo mfite experience mu kwishutana oya bad ngenda ariko bad ngenda mwemera bad drama namwizirika aho yanze kumbe inshuti ya hasi byo se mbamuteka danje nakomeza mukuru cyangwa yakira gumufunga cyabo bahabakire wa mongo kandi waravuze ngo yakire nabyo nafite business ubona ko arahari nemba narabivuze ese kubibaza ntuyo wabivuze nemba narabivuze ndabivuguruye eh ahubwo wenda uri mu badra ngo yasinyishije umwanzu uri ku rwego rutu rwabo yajya gasinyisha cyazamahanga BM uvuga kwa Kenya ibukomeza ubivuga ari umukene ukora business mbere hari hari business yari afite muri Amerika mbere ari umukene ukora business muri Amerika ntago yakire baba wari wanyweye iki cyagiye ubivuga ibyo wanywa byose bamusobanurira ibyo wanywa byose cyangwa ibyo watumura byose ntibivuze ko bad drama yakiriye wowe jya wubaha nta mwana wiherera ku kabari si ibyo Rwanda rero bakamufunga naho ubundi wiherete naho ubundi wiherera ku kabari bad drama ntabwo yakiriye ibyo wivugiye naho ubundi bad mujye mu bamwe babugenda tumubaye bad akwiye cyo ikintu cyari cyo cyose gishoboka nakigufasha ari amateka yawe yo kurwanya mu kabari yakibagirana kuko mbabona abatipe bose mbabona ari byo bitwaza ntabwo yakibagirana ahubwo reka mwereke reka ayo mateka tuyasengere kandi ngiye ngiye nkubita abantu bitagaragara nibivugo nawe ujye wakubita bita irina ryari rya reka n'ubwa mbere reka twakire yaraterege gukubita abantu mu kabari reka twakire dimuramye reka twakire dimuramye hanyuma twakire undi musuru rwatwageze hano nibyo fresh hanyuma ibi bintu turi kuganiraho by'umuziki no guhomba byaba byiza tubikomeje undi muntu ahari
mudi mutumi rwacu yageza eh yadufasha yarawo byese cyangwa yarahombeje aha Don't Choice Live.